Buriya njyewe ikintu kitumye ngiye kuganira nawe ni ikintu kimwe cyonyine. Umva, abafana bashaka kumva uburyo useka. Seka byibura rimwe, abafana bumva uburyo useka. Ngaha bigerageze, byibura abafana barebe uburyo useka. Uri inseko, mbega inseko! Buriya ongera useke. Buriya reka ibintu byo guseka tubyihorere. Mbese buriya ko nshaka kuzama ku kidumani, aho wazakima ko numva mba nyishaka? Twubahane. Urahita ubona njye nimpagurukiye nigenda. Twubahane. Twubahane ibiki ariko? Ah, buriya ariko nawe uri umuntu erega. Iki ni ikiganiro turimo, man, wambwira. Ntagire umuntu uza gukomeretsa hano, umuntu afite ibikomere byinshi. Ariko nawe n'ibikomere, ibikomere se bihe? Ubu se undusha ibikomere? Reba nk'ubu ejo bundi chéri wanjye ntabwo mwamututse mukamwatsaho umuriro, yarangiza akigendera. Ntawe wamwakijeho umuriro, yajyanywe n'ibyo na gahunda ziwe. Twese twagomba kumwatsaho umuriro tumushaka yiye? Sha, buriya ni agahinda gakomeye. Buriya reka nkubwire, uriya mugore, uriya muchéri tugikundana yaje atwika, ariko byarangiye ari njye atwitse mwa. N'ubu ngubu se siba gutwika abandi? N'ejo nashaka azabyuka yongera atwike, azatwika atwike, nagera aho ngaho nawe yitwike. Sha, buriya ibyo gutwika byihorere. Umva nkubwire, iwabo baramwoshya, ariko Imana izabahana. Buriya ndabeshya buriya? Ijambo ry'Imana riravuga ngo nzahora n'igisekuruza kibaziza ibyaha byawe. Ibyo ntukazajya ubivuga ngo Buriya ni agahinda gakomeye, ni agahinda gakomeye buriya. Ese buriya nakora iki koko? Erega shusi, ureba hari igihe umuntu bimwe ibyo uvuga atesha ngo wirukanka ukarenga iwanyu. Mbese buriya si wageze iyo ugera? Ubu kuba ugeze ahangaha, si ugeze aho wageze? Njye kuba ngeze ahangaha ni uko ntarumva ndagera aho nshaka kugira. Ese buriya ntabwo uteganya gushaka umugore? Kagorama imbavu, kagorama amatama, kagorama umunwa, kagorama ibirenge, ngo iki? Ese buriya kuba nkubwiye ko uzashaka umugore ni ikibazo gikomeye cyane? Ashaka umugore se kandi nanjye ndi umugore? Hoya, reka nkubaze. Uretse wimbaza, n'ubundi uwo mugabo ntawe nkeneye, nawe nteze kuzashaka cyangwa kuzashakana nawe, kuko nawe nkeneye. Ubwo byumvikane ko utazashaka. Bibaho. Ah, ibyo reka tubyihorere. Gusa njyewe mba nibereye mu kabari. Nanjye guhera ku wa kane mba ndi mu kabari kugeza ku cyumweru. Ariko ye, byumvikane ko inzoga zagusabitse. Njye ntabwo nywa inzoga, sinywa inzoga, sinywa itabi, sinywa nta kintu cy'ikiyobyabwenge kigera mu buzima bwanjye. Nyumvira, kandi uvuga ko wigwa mu kabari. Sha, nawe rero ufite ikibazo. Sha, twashatse nabi, naho mwe nimwe mwashatse neza. Ubu se reka nkubaze buriya, mfite umugore ariko yarananiye, sinzi inama wangira. Buriya koko urabona ashinga? Niba ufite umugore akajya ku wa mbere mu kabari, ejo akirirwa muri hangover, uwo munsi akawucika, bwacya akongera agasubirayo, ejo agasubirayo, nta kintu ufite, ubwo se azubaka ryari? Ese Marina, wari uzi ko mukunda? Ntabyo narinzi. Ntabyo wari uzi? Mana yanjye, uzi ko nari nzi ko ubizi wa. Okay, reka nkubaze akabazo kamwe: amashyo? Amashyongorisha. None se Marina, mbwira, Badrama ko nzi ko mwari inshuti cyane kuri TikTok, yaba yaraguforowinze? Mbwira. Ese buriya uzi ko ari we muntu uherutse kumbabaza? Mbyibutse, yaramforowunguye. Iki? Subiramo. Yaramforowunguye. None se Marina, ko umaze kuba umusitari, nta kuntu nyine twakundana ukajya umpa ku idumani? Harabura akantu gatoya cyane. Harabura akantu gato? Ubu se urabona nyine nkubise ku ntutsu ntakoriza? Narira. None se Marina, ko wanyemereye kuzansura iwacu Nyagatare, ni iki kintu gituma wumva wansura, mbese ufitiye amatsiko kurusha ibindi? Ikintu cya mbere mfitiye amatsiko ni ukureba abafana banjye bari hariya, urukundo bamfitiye kuko niba rumeze nk'ubw'abantu tubana hano i Kigali, cyangwa ndashaka kureba nyine reaction bazajya nibambona, uburyo bafata music yacu. Nyine ndashaka kubona abafana banjye. Ariko mbyizere ko uzansura? Yego. Ntacyo nuza nzagira nzakubita nyine ku idumani. Ndabyanga, ndabitinya, mbihungira kure. Ariko se Marina, wagiye mu buhanzi ubikunda cyangwa wumvaga uzaba ikindi kintu? Nari kuba umunyamakuru. Ye, ubunyamakuru se wabushobora? Ubu se wari kujya utangaza ayahe makuru? Nditeguye, ngaho turapire kuri ayo makuru numve. Mwene makuru, Marina bari kuvuga yuko yambaye ubusa, yagaragaje imiterere yiwe yambaye ubusa, amataye hanze, umutima hanze, isura hanze. Ah, Marina, uranyemeje noneho, ariko ntabwo yazi neza. Ese Marina, uteganya gushaka cyangwa ntabwo uzashaka, ntabwo bikurimo? Uyu mwanzuro no gushaka umugabo n'ubundi niko bigomba kugenda, uramushaka, ariko bon, ntabwo gushaka umugabo si ikibazo. Tinya iki? Ahubwo ikintu navugaga ni uko kubera kuva navuka njye ndirarana. Ubwo se twabwirwa n'iki ko wirarana? Kuko navutse mu rugo ndi imfura. Bivuze ko utatangaga ku kidumani. Reba nk'ejo bundi barambwiye ngo usigaye utanga idumani. Ese nibyo koko urayitanga, utanga idumani, Marina? Mbwira. Barabeshyaga nk'uko bamvuga n'ibindi bintu byose bitandukanye. Baravuga Marina yakoze ibi, Marina yakoze ibi. Akenshi why you looking at me like that? Ubwo nizere ko baba bakubeshyera. Yego. Marina, reka ibyo tubyihorere. Ahubwo wambwiye ko hari akaririmbo uzantura, ndagategereje. Warambwiye ngo uzakantura. Ubuse ako karirimbo niba bakita ngo iki? Niba bakita, ndibagiwe, kanyibutse. Yitwa Page. Okay, urakoze kunyibutsa. Ngaho nkandirimbire, kandi ukaririmbe mu ijwi nyine rituma njya ngira emotion nyine, ukuntu nkumva nagwa mu kantu nyine, ukuntu nyine. Mbese Marina, ngaho kandirimbire nyine twumve, kandi ukaririmba uri no gukeza. Hindura page nawe najya ngusize, ntago nakoze irona. Abo bajene bagumya kumbabaza, bazana bla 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 nyenyenye, ntibazongere kukwegera, genda shana. Nyandarakaye, ubwo se uhise useka? Nya ndirakaje namaye. Sorry. Nyo. Sorry, baby. Okay, ubwo umbwiye ngo sorry, reka nihangane. Ngambwira Marina, nuza kunsura nzagutekera iki? Urumva ukunda iki nyine nzagutegurira? Cyayi cy'amata. Icyo kurya? Umuceri. None se uri mu cyaro cyangwa wigiriye i Kigali? I Kigali, baby. Ndishimye cyane. Iyi challenge tuyigumemo cyangwa tuyihorere, turekere aho? Hitamo, ibintu ni bibiri. Niwumva ari byo uhagume, niwumva atari byo wirukanke. Twagiye, rimwe, kabiri, gatatu. All I.